uburyo buboneye bwo kuramya Yezu ni ubuhe? Uburyo nyabwo bwo kuramya Yezu nk'umwami ni ubuhe? Ni irihe turo rikwiye Yezu Kristo umwami wacu muri iki gihe? Ese ubundi gutura byo bimaze iki? Amasomo matagatifu twumvise uyu munsi, haba isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Izayi utwa 60 kuva ku murongo wa mbere kugera ku wa 6, yaba Zaburi ya 72 yadufashe kuzirikana ibaruwa Pawulo umwandikiye Abanyefezi umutwe wa 3 umurongo wa 2 kugera ku wa 6, ndetse n'ivanjiri ya Matayo umutwe wa 2 umurongo wa 1 kugera ku wa 12. Amasomo yose yongeye kutwereka Yezu Kristo nk'umwami, umwami uje mu buzima bwacu, umwami uzaniye abantu bose umukiro nta kurobanura, umwami uhumuriza abantu, umwami utanga amahoro, umwami ukwiye gupfukamirwa, umwami ukwiye gushimwa, umwami ukwiye amaturo, umwami ukwiye gushengererwa. Araje kugira ngo abari bari mu mwijima bajye mu rumuri, ngo ariko wowe Uhoraho azakurasiraho n'ikuzo rye rikubengeraneho. Yewe Yeruzalemu, haguruka ubengerane, kuko urumuri rwawe ari nguru, kandi ikuzo ry'Uhoraho rikaba rikurasiyeho. Nyamara dore umwijima utwikiriye isi n'icuraburindi ribudikiye amahanga, ariko wowe Uhoraho azakurasiraho n'ikuzo rye rikubengeraneho. Uko bimeze n'ubu ngubu, nashobora gutekereza ko bari ibya kera, nyamara n'ubu ngubu umuntu yavuga ati umwijima utwikiriye isi n'icuraburindi ribundikiye amahanga. Umuntu yabivuga ashingiye kuri COVID-19 n'ibishamikiyeho byose, ku ntambara n'imidugararo hirya no hino, ku burwayi bukomeye, ku bukene n'inzara. Ibyo byose bituma abantu babaho nk'abari mu icuraburindi. Umuntu yabivuga ashingiye ku byaha, ku ngeso mbi. Ariko ngo nubwo bumeze gutyo, wowe wemeye Nyagasani, wowe umwizeye, wowe umukomeyeho, ngo urumuri rw'Uhoraho uzakurasiraho n'ikuzo rye rikubengeraneho. Uhoraho arashaka kukugira umwihariko we, ariko kandi arashaka kukwigaragariza no kuguha ubutumwa bwo kumugaragariza abandi. Arashaka kumupfukamira, ariko no kubwira amahanga yose ko akwiye kumuramya. Ibyo twumvise twazirikanye muri Zaburi, ngo Nyagasani, abami bose bazapfukama imbere yawe, amahanga yose akuyoboke. Ngo Mana, umwami umwegura ubucamanza bwawe, uwo mwana w'umwami umutoza ubutabera bwawe, acira umuryango wawe imanza ziboneye, kandi arengere n'ingorwa zawe. Arengere n'ingorwa zawe. Nawe Nyagasani arashaka kukurengera, atitaye ku nkomoko yawe, ko uri we cyangwa ukeka ko uri we. Kimushishikaje ni ukumwemerera. Arashaka gukiza abantu b'amahanga yose, b'indimi zose, b'imiryango yose. Ngo dore n'abanyamahanga bemerewe gusangira umurage hamwe natwe. Niko twabyumvise mu isomo rya 2. Kandi abanyamahanga ni twebwe twese twari kure y'Imana, ariko Nyagasani kubera ukwemera muri Yezu Kristo yagize abana be, maze aduha gusangira umurage hamwe na Yezu Kristo, tukaba n'ingingo z'umubiri umwe hamwe na Kristo.
dushimira Imana rero yaduhaye kuyimenya kandi ikatwigaragariza. Ivanjiri twumvise irimo ingingo nyinshi zo kuzirikana no kumva ubwo buryo Nyagasani ashaka kutwigaragarizamo. Havuzwemo abantu benshi, havuzwemo ibintu byinshi, havuzwemo ibikorwa byinshi, ariko byose bigamije kutwereka iki? Ko Yezu Kristo ari umwami, kandi umwami ushaka kudukiza. Twumvise abanyabwenge ngo baturutse iburasirazuba, ntabwo bari abanyapalestina, ntabwo bari abayahudi, bavuye kure ku isi, baza kuramya Yezu, baza gushakisha Yezu. Kuvuga umunyabwenge ni ukuvuga ubumenyi, ni ukuvuga ubuhanga, ni ukuvuga ubushakashatsi. Umunyabwenge ninde? Ni wa wundi ushobora gushaka Yezu kandi yamara kumubona agapfukama akamuramya. Hari igihe abantu bamwe na bamwe bibeshya ko abanyabwenge mu mvugo y'isi, abahanga, abashakashatsi, abafite diplome zihanitse, bo ibyo gusenga biba bitabareba. Nyamara siko bimeze. Barahari abashakashatsi, barahari abadokiteri bafite PhD na yenda murimo, bavumbuye ibanga rikomeye ko ubwenge bwose butangwa na Yezu umwami, kandi bapfukama bakamuramya. Ntituzabashyire mu gatebo kamwe. Barahari bashengerera, barahari bavuga rozari, barahari bitangira kiliziya. Umwe cyangwa babiri rero bakaba barangaza abantu, twese tugakeka cyangwa benshi bagakeka ko uwaminuje umuhanga watasenga. Ariko nanone ku rundi ruhande hari abakoresha ubwo bwenge bwabo bayobya abandi, bashaka kwerekana ko ubuzima bwa muntu ari siyanse na tekinoloji gusa, ari ubumenyi n'ikoranabuhanga bya muntu gusa. Nyamara siko bimeze. Urumuri ntiturukesha iyo siyanse na tekinoloji gusa, nubwo nabyo ari byiza kandi ari ngombwa kuko bitangwa na Yezu. Urumuri nyakuri turukesha inyenyeri ya Yezu Kristo. Abo bahanga rero baraduha urugero rwo gukora urugendo ruva mu byo twarimo, ruva mu buhanga bwacu, ruva mu bumenyi bwacu, tukajya kureba Yezu, tukamushakisha, tukabaririza, tugasiganuza. Ariko nubwo dusiganuza bwose, tugakurikira n'inyenyeri ye, inyenyeri ye twabonye. Iyo nyenyeri barayikurikiye bagera kuri Yezu. Hanyuma havuzwe na Herode. Herode we afite ubwoba bwo gutakaza ubutegetsi bwe. No muri iki gihe hari abategetsi benshi hirya no hino ku isi bumva Yezu bagakangarana, bumva Imana bagakangarana, bumva iby'Imana bagakangarana, bakumva ko ahari Imana ije kubakura ku butegetsi. Bakanabiburana rwose, oya ntabwo dushingiye kuyoboka Imana, ntabwo tugize gute, bakasa nk'abarwanya iby'Imana n'ibiyerekezaho nkaho hari icyo Imana ibatwaye hirya no hino ku isi. Yewe hari n'abakirisitu iyo bageze mu nshingano zimwe na zimwe, kuyobora kampani, kuyobora urwego runaka, atangiza inama ati rero ubu ngubu iby'ubukirisitu tube tubihagaritse, nkaho ubukirisitu bubangamiye ubuyobozi bwe, nkaho ubukirisitu bubangamiye ishema rye. Tungu ubuhanga ntimumbone nk'umurejiyo, ntimumbone nk'umukirisitu, mumbone nka CEO, mumbone nka manager. Bitandukanyije ute? Nkaho Yezu Kristo aje kukubuza kuba manager, kukubuza kuba directeur, kukubuza kuba umuyobozi mwiza. Ubwo bwoba rero nk'ubwa Herode ntimutekereze ko bwarangiye. Na n'ubu hari abantu benshi bitwara, nenge kuvuga ngo Herode, bagamije gukuraho Yesu. Muzi nyuma byakurikiyeho ko Herode amaze kubura bano
banyabwenge bamaze gusubirayo ngo yicishije abana bose bari mu kigero cyande cya Yezu ngo batari barengeje imyaka 2 kugira ngo arinde ubutegetsi bwe. Dusabira abo bantu bafite inshingano z'ubuyobozi mu nzego izo arizo zose, ariko bakaba bumva hari babangamiwe n'ubukirisitu, babangamiwe n'iby'Imana. Hari abagabo mu ngo bitwara giherode, bumva ko ubukirisitu hari Kristo ababangamiye. Abagore bitwara giherode, bumva ko Kristo ababangamiye. Abana bitwara giherode ku babyeyi babo. Ayo masengesho yawe, iryo shengerera ryawe, ukagira ngo hari icyo ritwaye ubuzima bwe. Abadirektori bitwara giherode mu mashuri, yabona umwarimu w'umukirisitu usenga bikaba ikibazo, barahari na n'ubu. Abayobozi mu bihugu bitandukanye, mu nzego zitandukanye, abo bose uyu munsi tubasabire kugira ngo nabo babone inyenyeri ya Yezu Kristo, murikira ubuzima bwacu, murikira ubuzima bwabo. Twumvise bariya bigisha amategeko, abahereza bitambo n'abakuru b'umuryango, bari bazi aho Yezu yagombaga kuvukira, babisomye mu byanditswe bitagatifu, ariko bigomiye mu ngoro Yeruzalemu, kugeza ubwo abanyamahanga ari bo baza, abanyamahanga ari bo baza bajya kuramya Yezu, bo ntabwo bigeze bamwemera ngo bajye bamenye ko wa wundi wagomba kuvukira i Betelehemu akwiye kuramywa. Bo barakomeje baramya Herode. Barahari hirya no hino ku isi abanyabwenge, abahereza bitambo, abakuru b'umuryango bakomeza bakaramya Herode, ariko ntubabwire ibyo kuramya Yesu, ngo kugira ngo batiyubikira imbehe, ngo kugira ngo batagira ikibazo icyo ari cyo cyose. Barahari abakozi mu bigo runaka, akabona ko umuyobozi ari w'icyo kigo arimo abikora nabi, agakomeza kumuha amashyi kugira ngo atiteranye, ntaramye Yesu. Barahari mu ngo zacu, barahari ubigisha amategeko, bakuru b'umuryango, abahereza bitambo. Abo bose tubasabire kugira ngo muri izo nshingano zo kugira inama Herode, zo kugira inama umwami, babone ko inama yakuri ari no gufasha Herode kuramya umwami w'abami ari we Yezu Kristo. Ni inshingano zikomeye ariko zikwiye icyubahiro igihe zikozwe zirangamiye inyenyeri. Ngo bageze i Betelehemu bahasanze nde? Yezu n'ababyeyi be. Bakoze iki? Bakoze ibintu bikomeye. Ngo binjiye mu nzu babona umwana na nyina Mariya. Barangije bapfundura impago zabo, batura ububane n'imibavu na zahabu. Abanyabwenge bakoze ibintu bikomeye. Usibye gusiganuza ibijyanye byerekeye kuri Yezu, ngo banakurikiye inyenyeri. Wowe ni iyihe nyenyeri, ni ikihe kimenyetso ubona ukabona Yezu? Wagira iwawe yahasanga iyihe nyenyeri? Hari igihe ujya ukunda guhurira abantu benshi, tubari mu masalon de coiffure, ibyapa hirya no hino, usangaho abasitari. Star ni inyenyeri. Icyo bisobanura, we nyenyeri yawe ni iyihe? Umukinnyi w'umupira w'amaguru, umuhanzi runaka, ni umubyinnyi? Nyenyeri yawe ni nde? Nyenyeri yawe ni iyihe? Wagera mu cyumba cyawe yahasanga kihe kimenyetso gishobora gutuma umuntu avuga ati hariya hari Kristo? Birashoboka ko hari umusaraba, ni byiza. Birashoboka ko uruhande rw'uburiri bwawe hari Bibiliya, ni byiza. Birashoboka ko hari igitabo cy'umukristo, ni byiza. Ariko birashoboka ko hari n'ibindi utekereza ko ari inyenyeri. Inyenyeri yawe ni iyihe? Inyenyeri ya Yezu Kristo ukurikira ni iyihe?
inyenyeri abantu babona iwawe bakavuga bati dore Yezu ni iyihe, irahari. Ntushaka ibitagenda, hari n'ibigenda. Hari inyenyeri, iyo nyenyeri rero ikuriho ishobora gutuma abantu bamenya Yezu Kristo, uyikomereho ntuyirekure. Noneho bya bindi byatumaga itagaragara usabe Nyagasani abigukurireho. Ntabwo bakurikiye inyenyeri gusa ngo baninjiye ahari hari Yezu Kristo, barapfukama baramuramya. Barangije bamuzanira bamuha amaturo, ngo bamutura zahabu ishushanya ubwami, bamutura ububane bishushanya ubumana bwe, banamutura imibavu ishushanya ko yagombaga kudupfira. Wowe utura iki Yezu? Mbere yo gupfukama ngo uramye Yezu, ngiye kuvuga ngo bamuzaniye ihe turo. Baraje bapfundura impago, bakuramo zahabu, bakuramo ububane, bakuramo umubavu, baramuhereza. Barangije barapfukama baramuramya. Ibyo bintu birajyana, gutura no kuramya Yezu. Ni ingingo ivugwaho gake cyangwa se itumvikana neza, nyamara gutura ni bumwe mu buryo bwo kuramya Yezu. Ntura iki rero? Hari uburyo butandukanye bwo gutura. Hari ugutura ubwenge bwanjye, bukamfasha cyangwa se bugafasha Yezu kumenyekana. Nkigisha abandi amasakaramentu, nkigisha abandi iby'Imana n'ituro rikomeye, nkayobora abandi neza aho nshinzwe kuyobora. Hari ugutura igihe cyanjye, nkorera kiliziya, nsura abarwayi, nsura imbohe, nsura abatagira kivurira, njya mu muryango wa Action Catholique, njya muri korali. Hari ugutura ijwi ryanjye, nari nkomoje kuri korali, ndirimbira Imana mfatanya n'abandi, nsoma amasomo matagatifu n'ibindi n'ibindi. Hari ugutura imbaraga zanjye, mvuga nti kuwa mbere no kuwa gatanu barahari babikora hano Regina Pacis, nzajya njya ku kiliziya mfatanye n'abandi gukoropa kiliziya tuyihanagure. Atari ukureba gusa ngo ariko ngo iriya kiliziya ko ufite umwanda. Barahari nabo bagenzuzi beza, Imana ibaha umugisha, ariko kugenzura neza no kugira uruhare kugira ngo ise neza, si byose. Barahari babikora, ugasanga inzugi yazihanaguye yazishyizeho irange. Barahari baza ugasanga bateguye indabyo. Barahari benshi. Hari bakoropa bagira bate. Hari n'abagenzura gusa nyine nabo babaho. Iyo bagutungiye agatoki nabyo bishimira Imana, hari igihe utabibona, si byose. Ngabiri ubugenzuzi hari igihe bitavuye kuri uwo mutagatifu, ariko tuyitondere. Kristo Yezu akuzwe. Hari ugutura abana banjye, abasengera nkabafasha kujya mu nzira nziza. Hagira n'umbwira ati ndashaka ko Imana nkabimushyigikiramo. Hari ugutura umutima wanjye kugira ngo Yezu Kristo awuturemo. Hari ugutura mu nzu yanjye nkagira icyumba cyangwa se ka annexe ntura Yezu, kakajya gacumbikira utagira aho aba. Hari ugutura umwanya mu modoka yanjye, imyanya 5, ariko haba navuga nti kuva Remera njya mu mujyi hari umuntu utari kubona ya moto, ndamutwara ndamuha ifuti, baba hari ku byapa banyagira. Hari no gutura noneho mu byo ntunze, aho navuga nti mu mushahara wanjye buri mwaka nzajya nkuramo ibihumbi 15 nishyurire mituweli abantu 5.
ku rugo rw'abantu 5, nzajya nkuramo ibihumbi 100 nishyure minerivare umwana runaka, muherekeze, narangiza segonderi mfata undi. Ko ni uburyo bwo gutura, uburyo bwo gutura. Hanyuma rero hari no gutura mu kiliziya, ituro rifatika. Aho menya tutabikora neza cyane cyangwa abikora neza ari bake. Dore ku ituro ry'umwaka, byanditswe bitagatifu bidusaba gutanga icya 10 ku byo twinjiza. Nyamara Kiliziya Gatolika mu Rwanda nenge kuvuga ngo yarabyoroheje. Iravuga iti ntabwo buri kwezi uzajya uzana icya 10, byibura tanga icya 10 cy'ibyo winjiza rimwe mu kwezi, ariko ugitange ku mwaka. Biroroshye. Nimba winjiza ibihumbi 100 ku kwezi, ntabwo uzajya uzana ibihumbi 10 buri kwezi. Kristo Yesu akuzwe. Byibura icya 10 cy'ibihumbi 100 n'amafaranga angahe? Ibihumbi 10, ariko bitanga rimwe mu mwaka, ubutanze ituro ryayo ry'umwaka. Niba uri umuntu utagira akazi, ukora nyakabyizi, nawe biroroshye. Tanga icya 10 cy'imibyizi yawe mu mwaka, ariko cy'imibyizi yawe mu kwezi, ariko ugitanga rimwe mu mwaka. Nimba ukwezi kugizwe n'iminsi 30, icya 10 cy'imibyizi 30 n'iminsi ngahe? Ni 3, sibyo se? Bakabara bati umuntu wa nyakabyizi uhembwa make muri Kigali byibura n'amafaranga 1000, bisobanuye ko imibyizi 3 ari ibihumbi 3. Ariko ugasanga umuntu uhembwa ibihumbi 300 n'umukozi akoresha ahemba 30, bararwanira gutura 3. Kristo Yesu akuzwe. Tutekereza amafaranga uba wibye Imana. Yaba yagiraga abagenzuza abamarayika bayo, hari igihe bazakubwira bati urashaka kujya mu ijuru, ngaho reba amafaranga wibye. Ku buryo amafaranga utura nayo unywera harimo ikinyuranyo gikomeye cyane. Umuntu unywera ibihumbi 40 mu cyumweru, agatura 3 mu mwaka. Hari igihe usanga barimo batongana na ba kontabure na ba kesiyeri, ugakora nkaho utayibonye ukagenda, ukavuga uti iyo nkongoro ice kure yanjye, ariko ukabona birababaje. Ese ni uko utabyumva cyangwa ni uko utumva igisobanuro cy'ituro? Hari ituro ryo gushimira Imana bisanzwe. Ntabwo nzi ahantu icyo gisobanuro cyavuye, ko umubare munini w'abantu bashimira Imana. Muzabicunge namwe. Harabikora neza, kababihaye igisobanuro, ariko abandi ugasanga barakora ikimenyetso cyo gushimira Imana, ikimenyetso cyo gutanga ituro naho. Hari ahantu umupadiri ugeze kudusetsa, yabonye abantu bakoze mutambagiro biseke, agiye kureba agasanga igiseke kingana gutya harimo inusu y'ubushaza, ahandi ni ikigori kimwe, ahandi ni ikiro cy'amasaka. Bya biseke byose umuntu akajya agenda gutya yigira nkaho ananiwe, nta kirimo. Aba basirimu rero noneho barabihinduye, naka kiro cya omo twa papier hygienique nka tungahe agaha umwana, kabuji ka 50 utanategura kuri aritari hano, ibuji igura ibihumbi 2 n'akarawo. Kibaza uyu muntu arumva ibyo arimo akora. Hakaba hari n'uwakongeraho rakerete, arumva yahaye igisobanuro ituro rye. Yahaye igisobanuro ituro atanze. Hari ituro ryo mu misa. Hari abantu badashobora gutura iyo badafite amafaranga avunje. Kristo Yesu akuzwe. Atavunje ntabwo yatura, kandi iyo atavunje ntibimubuza gutega moto. Kristo Yesu akuzwe. Murarakaye se? Kanceceke ndumva ngize ubwoba. Iyo bigeze ku mafaranga erega abantu bahita bakwishyiramo. Kanicecekera da.
ndumva nigiriye ubwoba. Murampumurije se? Nyabuneka twongere twisuzume turebe ituro ryacu turiho igisobanuro. Barahari babikora neza, ukabona bitanze, ikiliziya n'ubwitange bwanyu, Kibagabaga n'ubwitange n'ibindi bikorwa, ariko hari n'abandi bagitseta ibirenge. Bumva ko amafaranga azubaka kiliziya azava i Roma. Ntabwo tukiri muri icyo gihe. Yewe n'icyo gihe byashobokaga, wasangaga ari umukecuru w'umuzungukazi wavuze ati iki cyumweru sinzarya umugati kugira ngo hazaboneke amayero 10 yo kohereza muri Afurika afasha abakene. Kristo Yesu akuzwe. Ni imiryango singiye kubavugira, murabona ababikira kugira ngo babe, usanga hari nk'umukecuru uri muri maison de retraite vuga ati iki cyumweru sinzarya ifunguro rya nijoro kugira ngo hagire umwana wo mu babikira banaba uzabona minerivare. Twebwe umuntu uri muri maison de retraite akigomwa umugati kugira ngo adufashe, twe ari mayonnaise na brebani magi byose twabivanye twakayiranye. Niyo resilience, niyo dignity, niko gaciro, niko kwigira. Oya, oya, oya. Imana ikuye zahabu, ikuye ububani, ikuye n'iki? Umubavu. Ikuye zahabu, ikuye ububani, ikuye n'iki kindi? Umubavu. Twisuzume, twitekerezeho. Dusabe Nyagasani twigishe kumuha ituro rimushimisha, ariko ituro rya mbere ashaka ni imitima yacu kumushengerera. Uburyo bubonere bwo kumuramya no kumushengerera no kugira ituro tumuha rimuhamya nk'umwami. Ariko si ibyo gusa, kumushengera no kumuramya bikajyana n'ibindi birimo n'ibi bikurikira: kumuha umwanya, icya mbere; kurekura ubuzima bwacu tukabumuharira, icya kabiri; kwiyoroshya, icya gatatu; kuza imbere ye uko turi, icya kane; kwemera ko akora mu mitima yacu, icya gatanu; kumutura imitwaro yacu, icya gatandatu; kumureba no kureka katureba, icya karindwi; hanyuma rero tukamushengerera tumuhaye umwanya, twemera tugapfukama. Ushobora kujya muri kiliziya ugashengerera, ushobora kujya muri chapelle runaka ugashengerera, ukamurangamira, ukamutura ubuzima bwawe, ukamwemerera akakubera Imana, nawe ukamubera umwana. Cyazana ngo uyu mwaka tubere twese gutura Imana ubuzima bwacu, ukwishengera no kwiramya uko bikwiye. Nitubigenza dutyo, amahoro yayo arenze icyita ubwenge cyose azasendera mu mitima n'ibitekerezo byacu muri Kristo Yesu.